Navuga ko wagenze neza uko dutsinze kabisa. No, coach yatubwiye ukuna perikina itangirira inyuma ishaka kugira ngo igukurure ubundi ishire mu migongo. So twabihoreragaho bagakina twege tukabategereza hano baransa tukagenda. Navuga yaturushije cyane ni tactique y'umutoza. Yatubwiye ubwo tubonye ibitego byacu bibiri ndacyeka mabrage dufite bibiri cyangwa kimwe avuga reka kugira ngo dise nka ba defending kugira ngo turinde ibitego byacu dukina ba defenseri batatu ariko dufite n'aba winga badufasha. So niyo system ya isashiraho niko navuga. Tugiye ko tubapoze gusa tukirinda imipira badushira mu migongo. Ubona match tangiye twanje kwikanga kuko twabimenye turi muri warm up twikanze urumva ko tari twabiteguye ariko navuga ko naroje yakinye neza n'umwana umeze neza uri kuzamuka neza twabikoze neza muri match. Navuga ko ari itangiriro ryiza ni itangiriro ryiza hari byinshi tuba twarabuze mbere ariko ubu dutangiye neza dukoze pre-season nziza dutangiye neza champion. Navuga ko ari nko kudubustinga kugira ngo tureke abafana ko ari cyo dushaka dufite na target uyu mwaka. Ataka bafite muvuma neza ariko ntabwo ari aggressive cyane. Navuga ko njye kuri giti cyanjye navuga ko inshuti na Yannick batanga akazi kenshi kurusha bariya kuko bo bakora muvuma nyinshi kandi bari aggressive kurusha bariya.